kuri iki cyumweru tariki 18 Ukuboza 2022 turi kuri stade ya Ngoma iherereye mu karere ka Ngoma ni mu ntara y'Iburasirazuba. Turi kumwe n'itorero Anglikane ry'u Rwanda diyosezi ya Kibungo. Hakaba harateguwe igiterane cyo gushima Imana no gusengera umwaka 2022-2023 twinjiyemo. Ni igiterane gifite impamvu yumvikana yo gushimira Imana ku bikorwa bitandukanye, hariho kuba Imana yararinze Abanyarwanda, harimo n'ibyorezo bitandukanye na COVID-19, ndetse no kuba hari ibikorwa byinshi by'iterambere itorero Anglikane ry'u Rwanda ryagezeho ku buryo bw'umwihariko muri diyosezi ya Kibungo. Igiterane gihumuje twaganiriye na Musenyeri Ntazinda Emmanuel, akaba ari umushumba w'itorero rya Anglikane ry'u Rwanda diyosezi ya Kibungo. Aratangira tubwira ishusho y'iki giterane n'insanganyamatsiko cyari gifite. Itwa Musenyeri Ntazinda Emmanuel, nkaba Musenyeri w'itorero Anglikane ry'u Rwanda diyosezi ya Kibungo, ahateguru iki giterane cyo gushima Imana no gusengera umwaka 2023 cyabereye kuri stade ya karere ka Ngoma. Igiterane cy'uyu munsi cyari gifite intego yo gushima Imana. Dushima Imana ku byo Imana yadushoboje kugeraho, dushima Imana ko yaturinze no muri bihe twagize indwara z'ibyorezo nka coronavirus. Dushimira Imana ibikorwa bitandukanye yadushoboje mu buryo bw'ivugabutumwa, mu buryo bw'iterambere, mu buryo bw'imibereho myiza. Diyosezi yashoboye kurihira abatishoboye mituweli 116,000. Dutanga ihene zifasha abantu batishoboye 430. Ibyo ni ibikorwa tugomba kwashimiraga Imana. Twubatse amashuri y'incuke ya ICD arenga 20 muri diyosezi ya Kibungo, kandi twubaka insengero n'amacumbi n'ibikorwa by'iremezo. Ibyo rero twabishimiraga Imana. Turageza n'umwaka uturi imbere, umwaka 2023, kugira ngo Imana izakomeze kudushoboza gukora umurimo wayo kandi no kunganira mu bikorwa bitandukanye leta yacu ikora, natwe tubigire mu uruhare kugira ngo twese tuzamukire hamwe muri gahunda y'iterambere. Intego y'igiterane yari mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 15 7, aho ijambo ry'Imana rivuga ngo nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Nyuma y'ibikorwa byiza byagezweho, umwaka ugiye kuza nawo hari ingamba ndetse bafite zikomeye zigamije iterambere ry'itorero. Umwaka uri imbere y'2023, mu bikorwa by'uburezi twatangiye kubaka ishuri ry'ikitegererezo hano mu murenge wa Kibungo igahima. Ubu tumaze kuzuza fondation ibyumba 12 na za biro. Turifuza ko uyu mwaka uzarangira icyo kigo tucyujuje kandi abanyeshuri bakigiramo. Twatangiye umushinga wo kubaka station, nawo ugize kuri 75%. Dutegereje kubona ibyangombwa bya nyuma kugira ngo dusoze icyo ni igikorwa cy'iterambere. Ikindi twahagurukije amacumbi agera muri 5 n'insengero zigera kuri 4, twifuza nazo kuzuzura umwaka utaha. Dufite abanyeshuri biga muri universite yacu yo bita East African Christian College. Diyosezi ya Kibungo ifite abanyeshuri 11, harimo abazasoza umwaka utaha. Turifuza no kuzongera abandi bagera muri 5 kugira ngo dukomeze gahunda yo kwigisha no guhugura abakozi b'itorero. Kandi turifuza no kohereza abanyeshuri 2 muri gahunda ya yo bita Child Development Program, iterambere ry'umwana muri holistic, kugira ngo tugire abigisha abana mu mashuri yacu ya prive nayo dufatanyije na leta bafite umwuga. Ibyo ni ibikorwa rero tugambire gukora muri diyoseze, n'ibindi tutashobora kurondora ariko iby'ingenzi muri byo nibyo. Bimwe muri itorero ryishimira nuko abakristo bagira uruhare rukomeye muri ibi bikorwa bitandukanye. Agira ati abakristo nibo diyoseze, nibo bakora ibi bikorwa. Abakristo nibo diyoseze. Diyoseze ntabwo ari inyubako, nta nubwo ari n'abayobozi, nta nubwo diyoseze ari musenyeri. Diyoseze ni abakristo. Ibyo byose twagezeho tubishimira abakristo ba diyoseze Kibungo. Nibo bene gutanga amafaranga, nibo bene gukoresha imbaraga zabo
kandi ndushimira abo dufita ndetse n'abari muri n'abari mu mujyi wa Kigali nabo baraza bakubaka iwabo turashimira abakristo bacu ko bamenye ko itorari ryabo ko bagomba kuryubaka bagomba kuririnda kandi bagomba gukurikirana ubusugire bwayo kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza urubyiruko ni inkingi y'iterambere mu bikorwa byose haba mu itorero ndetse no ku gihugu biri mu byo bitaho rero mu kubaka kugira ngo itorero rikomeze rigire imbaraga muri diocese ya Kibungo mu nkingi tugenderaho inkingi y'urubyiruko ni iri mu nkingi za gatatu kuko urubyiruko muri diocese turavuga ngo ni imbaraga z'itorero ni imbaraga z'igihugu kandi zubaka itorero mu buryo bwihuse muri diocese dufite biro ishinzwe ivuga butumwa mu rubyiruko kugira ngo abantu tubigishe uburyo bwo bashobora kumenya Imana kubigisha inshingano nk'urubyiruko kandi waroya makorali yacu n'urubyiruko muri diocese ya Kibungo dufite amashuri 25 dufatanyije na leta kubwo amasezerano twigisha urubyiruko dufite amashuri agera mu 10 ya prive ayo mashuri yigwamo n'urubyiruko n'abana bato ubwo rero urubyiruko niyo shingiro ry'ibikorwa dukora kandi nabo tujyana kwiga n'abarubantu ejo muri tuvuga itoro ryakuze hafi ya bose n'urubyiruko urubyiruko rero niwo murage w'ejo izo mbaraga za none niwo umutekano w'ejo niwo torero ry'ejo nicyo gihugu cy'ejo tugiha imbaraga ikigero urubyiruko ruba rugezemo hari byinshi bibarangaza aha twavuga n'ikoranabuhanga ndetse n'ibindi ngo ntibyagombye kubatwara rero icyo dukora tubaganirira nuko ikoranabuhanga ni ngombwa ariko Imana yaduhaye ubwenge bwo gutandukanya ikibi n'icyiza bagomba kwinjira muri gahunda y'ikoranabuhanga ariko bagakora ibafitiye umumaro bakareba ibibakuza mu buzima bwabo mu iterambere ntibajye mu ikoranabuhanga ridafite umumaro dufite igiterane kisoza umwaka utaha w'urubyiruko kizaba kirwanya ibiyobyabwenge muri diocese dukunda kubigera kurwanya ibiyobyabwenge iyi miyobere inyigisho z'ubuyobe izi z'ubutinganyi izi zidafite umumaro ibyo byose nimwe duhura n'urubyiruko tubakangurira kubyirinda ndetse no kubikangurira abandi kugira ngo ubutumwa bwiza n'imirimo mizima ikomeze gukwira hose hirya no hino ku isi hari ibihugu usanga amatorero atisanzura leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda y'ubwisanzure mu mikorere y'amatorero ibi arabyishimira na stade yo twasengeho uyu munsi ni igihugu kugira ngo ubutumwa buvuge nuko aba hari umutekano kugira ngo iterambere ribeho nuko abantu bafite amahoro kugira ngo ibikorwa by'iterambere abantu babikore nuko baba bafite umutekano bafite na gishyigikira ubwo rero turashimira igihugu cyacu ku buyobozi bwacyo budushyigikira turi kumwe nabo mu bikorwa by'iterambere mu bikorwa byo kwagura imbago kandi natwe turi inyuma n'imikoranire yabo myiza dufitanye n'igihugu nk'uko Vice Mayor yabivuze muri stade ngirango wabyumvise ni giterane cyari kiryoheye ijisho cyane cyane ko hari haturutsemo amakorali ndetse n'abakristo baturutse mu bice bitandukanye by'iki gice iyi diocese iherereyemo nyuma y'indirimbo nziza ndetse n'akarasisi kari kateguwe na band bitabiriye iki giterane bahamagariwe kuzitabira ibindi biterane mu minsi iri imbere bihari
ndabashimiye cyane. Nitwa Nibishaka Jean Baptiste. Ushobora gukomeza kudukurikira kuri y3@africanapost.com.